Ndabasuje bene data muri Yesu Kristo ndishimye ndanezerewe kuba uyu munsi ngiye gusangira namwe ijambo ry'Imana nitwa Nkurikiyimana Patrick Imana ibahe umugisha reka dusenge data mwiza Mana igira neza uyu ni umwanya tugiye gusangira ku ijambo ryawe ijambo wandikishije kugira ngo rituremo umutima riduhe ubugingo buhoraho ndagusabye kugira ngo uraryumva wese abashe gutunganywa naryo bashe kwezwa naryo mu izina rya urakoze amen uyu munsi turasoma mu gitabo cya Yohana mu butumwa bwiza bwa Yohana uko bwanditswe nawe uyu yari intumwa yabanye n'intumwa 12 za Yesu Kristo mu buzima bari hano ku isi yanditse iki gitabo ahagana mu mwaka wa 70 ubwo yararimo atotezwa cyane hari itotezwa ry'intumwa ridasanzwe ariko yagize imbaraga zo kwandika igitabo kugira ngo asobanure uwo Yesu Kristo ari we kandi abwira abantu ko Yesu Kristo ari Imana. Turasoma rero mu gice cya 15 cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana. Muri iki gice tuhabona yuko yatangiye avuga ati ndi umuzabibu w'ukuri. Iki gice rero ajya kucyandika uyu Yohana ashaka gusobanura Yesu Kristo ari we yagendeye ku gice cya 13 aho yerekanye Yesu arimo yoza abigishwa be ibirenge nyuma yaho aza kwerekana iki gice bari mu rugendo bagana mu ishamba rya Getsemani. Rero mumfashe dusome umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 8 niho turi buze kureba ariko reka tubanze dusome ku murongo wa mbere gusa twumve ko watubwira. Yaravuze ngo ndi umuzaribu w'ukuri kandi data ni nyirawo uhingira. Ishami ryose ryo muri nje ritera imbuto arikuraho iryera imbuto byose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. Abakristo rero dukeneye iki muri iyi minsi kubera iki dukwiriye kuguma muri Yesu Kristo? Icya mbere dukwiriye kuguma muri Yesu Kristo kugira ngo twere imbuto. Kuri uyu murongo wa kabiri haravuze ngo utera imbuto iryo shami arikuraho none ngo iryera imbuto akaryanganyaho amahage. Kwera imbuto bishatse kuvuga ni ukwera imbuto zikwiriye abihanye zikwiriye umukristo wamaze gukurikira Yesu. Kutera imbuto bigaragaza wa muntu utari wasobanukirwa Yesu Kristo ngo agendere mu buzima bukwiriye umuntu wihanye. Ijambo kwanganyaho amahage dufashe urugero nk'insina. Igiti cy'insina iyo kiriho amababi adafite umumaro bayakuraho kugira ngo ayo mababi avanweho noneho amababi asigaye akure neza. Iyo urebye ku murongo wa gatatu w'iki gice yaravuze ngo noneho mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Aya ni amagambo Yesu yivugiye ubwe ari kubwira intumwa ze. Yaravuze ngo mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Amagambo Yesu Kristo yabwiraga intumwa ze yarabacengeraga agakomeza imitima yabo akabatunganya kugira ngo babashe gukorera Imana. Muri iki gihe natwe dukeneye kwezwa n'ijambo. Ijambo ari we Yesu Kristo. Noneho twamara kwezwa naryo ikiba gikurikiyeho ni ikihe? Tugisanga ku murongo wa kane haravuga ngo mugume muri nje nanjye ngume muri mwe nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu niko namwe mutabasha nimutaguma muri nje. Ibi bishatse kutubwira iki? Bishatse kutubwira ko nitwaguma muri Yesu Kristo tuzabasha kwera imbuto nyinshi cyane. Twebwe ubwacu ntabwo twakwishoboza ahubwo tubishobozwa na Yesu Kristo uduha imbaraga. Uyu murongo ushatse kutwereka yuko nitwaguma muri Yesu Kristo nk'uko twamaze kwezwa n'ijambo twamaze kumwizera ikiba gisigaye ni ukuguma muri we. Kuguma muri we bishatse kuvuga iki? Bishatse kugirana ubusabane nawe kugirana umubano nawe udasanzwe akaba muri twebwe natwe tukaba muri we ibitekerezo byacu tukabimuharira. Imana ishimwe cyane. Ku murongo wa gatanu niho yisobanuye neza arangije aravuga ngo ni njye muzabibu namwe muri amashami uguma muri njye nanjye nkaguma muri we uwo ni we wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Tudafite Kristo nta na kimwe twakora. Mbese izi mbuto ni izihe?
Iyo urebye mu Bagalatiya ibice bitanu umurongo wa 22 izo mbuto ziragaragara. Pawulo yarazitondetse ari kubwira Abagalatiya aravuga ngo izo mbuto ni izi ngizi. Harimo urukundo, harimo kwihangana, harimo kugira neza, harimo ingeso nziza, ni imbuto nyinshi nk'abihanye kabamaze kwizera Yesu Kristo dukwiriye gukurikiza kugira ngo tube abagumye muri Yesu Kristo by'ukuri. Ikindi cya kabiri tugisanga ku murongo wa 7. Tubonye yuko icya mbere ari ukuba muri Yesu Kristo kugira ngo tubashe kwera imbuto nyinshi. Ariko icya kabiri tugomba kuguma muri Yesu Kristo kugira ngo twumvirwe kandi tubashe guhesha Imana icyubahiro. Ku murongo wa 7 haravuze ngo nimuguma muri nje amagambo yanjye akaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Tugira ibyifuzo byinshi nk'abakristo, tugira ibyifuzo byinshi kandi bitandukanye bitewe n'ubuzima tubamo, ariko tugomba kuguma muri Kristo Yesu kugira ngo twumvirwe. Ijambo ry'Imana ravuga ngo musaba icyo mushaka cyose muzagira gute muzagihabwa. Imana itugire neza. Kugira ngo twumvirwe n'Imana Data, tugomba kuguma muri Yesu Kristo tukera za mbuto, icyo dushaka cyose Imana izakiduha. Yaravuze ngo si ibyo gusa kandi ibyo nibyo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banje. Kugira ngo twitwe abigishwa ba Yesu Kristo nuko tugomba kuba twera imbuto z'abihanye zikwiriye abihanye. Twamaze kuzireba harimo urukundo, ukunde mwene so, n'Imana yaravuze ngo ukunde mwene so kuko nanjye ngira nte mbakunda. Rero ibyubahisha Data wa twese nuko tuguma mu rukundo, nuko twera imbuto, nuko tuguma muri Yesu Kristo. Icyo mbifuriza kuri uyu munsi rero ni iki? Ndabifuriza kugira ngo tugirane ubumwe n'umubano n'Imana Data wa twese, tugume muri Yesu Kristo. Ikindi mbifuriza ni ukugira ngo ubuzima bwacu bwose tubwegurire Imana Data, tubwegurire Yesu atuyobore mu buzima bwacu bwose. Tugume muri we, dukurikize amagambo ye, dukurikize inyigisho ze. Ibyo byose nitubikora ngo tuzaba twubahisha Imana Data. Ndagira ngo turebe icyo Yohana yabivuze mu gitabo cya mbere cya Yohana ibice 2 umurongo waho wa 28. Haravuga ngo none bana batoya mugume muri we kugira ngo niyerekanwa tuzabone uko dutinyuka tutabebera imbere ye ubwazaza. Bishatse kuvuga iki? Iki gishatse kuvuga ngo ku bantu bamaze kuba muri Yesu Kristo nta kimwaro kizahaba mu munsi cyangwa se ku munsi wo kugaruka kwa Yesu Kristo. None nakubaza ngo urashaka kwera imbuto zikwiriye abihani? Urashaka kuguma muri Yesu Kristo? Urashaka gusenga ukumvirwa? Urashaka kugirana umubano na Yesu Kristo udashira? Icyo nakwifuriza ni kimwe gusa, nta yindi nzira uretse yo kuguma muri Yesu Kristo. Imana ibahereze umugisha, kandi ubuntu bw'Imana n'amahoro biva kuri yo bibane namwe iteka ryose. Amen.